existe mor. O rei é que era Guarani Eretse. Na meu agenza muito engushima. Io nibutse ibyo wankoreye. Umutima wanje uzura ibyishimo. Gushimira oh uri mwiza ugira neza umutima wanje unejejwe n'ubuntu bwawe uri mwiza ugira neza umutima wanje unejejwe n'ubuntu bwawe kwishimira kuko wemeye gupfa mu cyimbo cyanjye kugira ngo mbone ubugingo hosana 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 warakoze Ushime kuko ntawanye na mwana uhimba ushigwe hejo ushime reka tukuririmbire tugucurangire ibyuma by'amajwi arenga ushime kuko ibyokora birenze ubwenge bwacu mwana ntawanye nawe muri isi yose ntawe twabonye ntawe tubona ntawe tuzigera tubona wahozeho uriho uzamaho ibihe byose mwana reka tugushimire ku bitangazo dukorera Ushimana ni abana b'abantu Ushimana iyo uvuze biraba wategeka bigakomera umwami Imana